Aha, ni kubasuhuze abantu mwese mukomeje kudukurikirana tubahaye ikaze kuri YouTube channel yacu yandaje nkuko bisanzwe musanzwe mudukurikira reka dutangire dushimira n'Imana kuko ifite uburyo bwiza bwo kubagezaho imitima yacu byinshi kandi tuzi ko mukunda mwese ntabwo twizinga mu magambo kuko muri kubibona mwese ndagira ngo murabona kuko turi kumwe n'abantu benshi bamwe musanzwe mubazi mu itsinda ryacu ryandaje abandi baraza kubibwira turabasuhuje mwese aho muherereye kandi turabasaba bya bwa bufasha dukomeza kubasaba gusangiza abantu bose bino biganiro byacu rero nkuko mubibona imbere yacu murimo kureba abantu turi kumwe twicaranye ndagira ngo buri muntu wese duhereye kuri mwene data hano atangira bibwira kugira ngo musere kandi mu mwibuke n'abari bamwe bagiwe atangira bibwira arakoze retiye kuduha akanya nitwa Munyakuri Ndaje Prosper nkaba ari njyewe rero uhagarariye Ndaje Music murakoze cyane asante turatanga mikorofone nyakubahwa utubwiye neza amazina yawe ndagira ngo ugire ikindi kintu wongeraho tuturimitire gusa kuri ku mazina no kuri umuyobozi mukuru wa Ndaje uwo twibwira mu bundi buryo bwawe dukunda cyane mu buryo rero bwagutse amazina nariya nayavuze hanyuma nduwabaziri yego baziri wa Semandwa yego awe nangarukiye aho ngaho hanyuma ndumugorora bisekuruza nakomeza nkagera kure urakoze cyane ariko birahagije ariko murakoze cyane asante duhere mikorofone yego umwari wacu atwibwire atubwire karibu murakoze amazina ni Nyamahoro Ange ndi umurundi w'umwongera kwa mwishwa w'abasinga data ni Sebarundi Sebarundi wa Musa wa Nzamwagikanore wacu bari batuye mu Bugogo urakoze cyane uri uwa mbere kandi turagushimiye cyane ni ukubaza bivuga ndagira ngo ukomereze aho ngaho karibu murakoze nanjye nitwa Gaju Divine ndi umunyakarama mwishwa w'abatwari data yitwa Semahoro wa Bugoyi wa Gishwaga wa Mutuganyi murakoze uragaju ubanza uri gutanga mikorofone uri umwishwa w'abake w'abatwari urakoze cyane uraza kukadusubiriramo reka rero ugiye no kudusubiramo utubwira umwishwa w'abake turaguha n'ijambo utwakirire umushyitsi dufite kuko wundi dusanzwe tumenyereye batubwira iyo avuye umutwakire hano muri Ndaje kugira ngo tumumenye tuganire n'umushyitsi tuzi watwakiriye murakoze cyane nari nasize akantu ko kuba aho umuntu abavuka ahantu habiri rero navuga kuri mama ndumwishwa w'abashombo asinzira ndagira ngo ni koko ntahandi nahongaho gusa uvuka ntahandi ugeze nahongaho mu buryo bw'amaraso nahongaho yego ni n'uwo mwanya mutwakirishitsi rero ndatinze cyane twagize amahirwe n'umugisha wo kubana n'umuvandimwe wifuje kudusura ndetse akadusura wenda turi kumwe n'aba bana mwabonye bivuze rero numva twamuha akanya akatwibwira hanyuma akatubwira n'ikiri ku mutima we wenda murakomeza mutuyobore mu biganiro sawa murakoze ku mazina yanjye nitwa Mbarushamaro Joseph Masoro data yitwa Zaburoni Rwambara akaba ise nyine ni Masoro wa Rutahirwa wa Manege so nakomeza nkaba ndi umusegege w'umurara hanyuma nkaba ndi umwishwa w'abatakure urakoze cyane uturutse hehe uvuye hehe nturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nkaba ntuye muri
state ya Texas mu mujyi witwa Austin. Asante tutse kure. Kandi twanje kugwa pole na safari. Murakoze. Murakoze. Yego. Hari ikintu tutabashije kumenya watubwiyeho uvuka ariko tukeneye gutwibuke ya misozi na twa duce twiwacu kugira ngo babantu mwakuranye babone ko ari wenyine kandi hanuri bamenye ko wagiye hano muri uvuye muri Amerika uri hano banze twibutse ya misozi watuyeho wakuriyeho. Njyewe nakuriye muri Zura, navukiye mu Bijombo tugenda ndi umwana mutoya cyane. Ariko aho nakuriye ni muri Zura, ni naho nzi, ni naho twaje tuva nyine kuva muri 98 ntambara ibaye. Yego. Asante cyane. Ngira ngo bakubuze cyane bakubonye bakumenye ba bantu mwakuranye abakwiye basanzwe bakuzi abari umwami uri kumwe muri Amerika. Hano uri rero ni mu Rwanda wageze muri ndaje murakoze bakorera gahunda zabo banze tubwire niki cyambere wabonye ugishika hano urusanzwe ubona abantu niki cyambere wabonye hano muri studio ya ndaje nabonye ibintu byiza kandi mu byukuri binejeje umutima wanje kubona umuntu w'umusore nkandaje kuba yakwihangira umurimo nk'uyu ni ikintu cyiza cyane kuba yakwihangira ikintu umusore w'umunyamurenge wihangira ikintu mu byukuri byanejeje cyane. Nasanze afite n'abakozi, ndabona umusore mwiza hariya muremure w'umukozi. Murakoze. Asante sana. Ubuze kuri ndaje ariko hari n'abandi bashiki bacu babonye aho ngaho. Mu by'ukuri bano bashiki bacu banejeje cyane, wenda turaza kugira akanya ko kugira icyo tubavugaho. Nanejejwe no kubabona kuko akenshi nababonaga kuri YouTube, ariko nababonye nsanga amasura ni yayandi, kandi nasanze ahubwo ikintu cyantunguye nasanze ari batoya cyane. Nagiraga narababona nkagira wenda n'abantu bakuru bari mu myaka nka 25 ariko nasanze ari batoya cyane. Yego. Asante sana. Ndagira ngo mumpere nyamahoro mikorofone turebe ukuntu yakiriye umushyitsi anatubwire muri gahunda ziyo nk'umuntu bari basanzwe bareba bakurikira, ariko ukuntu yatunguwe no kubona abantu bavuye muri Amerika baje kumureba. Murakoze. Nanashimira cyane mwene data kuba yaje kutureba kuduha kuraje. Ni ikintu gikomeye cyane, buriya birababaza cyane gukora ikintu ntubone umuntu guha kuraje. Ahubwo turamushimira cyane ko yaje kuduha kuraje kandi tumuhaye ikaze muri ndaje. Asante sana. Hera murumuna wawe cyangwa se mukuru wawe sinzamenyakurikirana aho ngaho bitewe n'ibikorwa byanyu ngaho tubwite abantu bavuye muri Amerika kubera wowe baje birukanka bagushaka bakubonye kuko ngo umeze gute? Twabyishimiye cyane. Yatugaragarije ko nyine ibyo twakoze byamushimishije, nko kuvuga ngo si ukuvuga ngo twabikoze kugira ngo tumushimishe, ahubwo yumvishije ko harimo ubutumwa mbese ubutumwa bwiza abantu bagomba kumva. Turamushimiye kuba yarafashe uwo mwanya akaza kutureba. Nawe ukumva wishimye cyane? Twishimye. Asante sana. Nuko twakomeje mu kiganiro cyacu, tugiye kuganira ku bintu byinshi cyane bitewe n'ibikorwa tugenda dukora cyangwa se muri ndaje tugezeho. Namwe kuko mubibona kinaba mwatanga ndetse inkunga yanyu n'ubushobozi nibyo namwe mukora, tugira ngo duhurize hamwe ikiganiro kuko mwagize umutwaro wo kuza kugera hano kugira ngo tuganire, twicare tuganire. Ndagira ngo duhe mikorofone munyakuri atangire atugeze mu kiganiro, tukikureba hamwe ibikorwa byanyu byageze kuri kandaje muri Amerika Texas. Wowe turahageje sinagera ari kumva ko izina ryawe rihari. Njye nagezeyo ariko ni mu bitekerezo. Umva ko ari umva ko rizo. Yego. Ni mu bitekerezo. Hari yarongeye ngo nari nkubwiye ngo tugiye kwinjira mu kiganiro nyacyo, ugiye kutubwira uburyo ki uburemere ufite kuba ibintu mukora bimaze kugera kure cyane, no tubwire ibitera imbaraga
ndahita nahereza mwene data mikrofone kubera ko afite byinshi byo kukubaza cyane kuba yigereye hano kuri tele atangira kubaza byinshi azabona byinshi azayumva none wigereye kuri tele atangira kubaza yeah murakoze cyane we nangira ngo nubundi umwanya munini twari kuharira umushyitsi niwe wari ufite kutuganiriza ibintu byinshi bitandukanye wenda ashingiye kuri bikeya cyangwa se byinshi twakoze none akaba yatubaza wenda n'ingamba zindi dufite ariko wenda mu ncamakeya icyo twifuza gukora cyangwa se icyo twifuje gukora bimwe twagiye tubikora hanyuma kandi n'uyu munsi turakomeje ndetse umushyitsi yadusuye n'ubundi turimo turakora ibindi bihangano indi ndirimbo isaba amahoro muri Congo ni ndirimbo ndi gukorana n'undi musore nawe uri muri Amerika nawe turi gukorana n'indirimbo yitwa sekonde wagize na ryaye ndaza kuyibumvisha kuyo ndirimbo irimo ubutumwa bukomeye asante hanyuma wenda turaza kuyibumvisha wenda uko tugenda tuganira ariko impamvu ndaje music twahisemo gukora bino biganiro ndetse ni indirimbo dufite akababaro cyangwa twageze akababaro k'ibintu bibera iwacu muhira imurenge hanyuma ababyeyi niyo baba hanyuma rero ndetse n'abavandimwe noneho muri Congo habaye intambara zitandukanye z'amacakubiri y'amoko ariko noneho cyane cyane wenda ngarutse ku bwoko bwacu bw'abanyamurenge ugasanga hari ukuntu bwibasiriwe cyane kurenza wenda andi moko ariko ibyo byose wenda nubwo amoko nyine wenda asa naho agira ukuntu kutumvikana ni umugambi wa satani ibintu byose nyine satani n'ibitera hanyuma rero byaratubabaje cyane bituma ngira ikintu cyo kuvuga ngo ariko hari icyo nshobora gukora wenda kugira ngo byibure amahoro yongere agaruke imuhira sanga rero mu bushobozi mfite nabinyuza wenda mu butumwa wenda binyuze mu muziki umuziki ni ikintu cyiza gikoreshwa ahantu hose umuziki ukoreshwa mu birori umuziki ukoreshwa ahantu hatandukanye hanyuma rero nasanze n'umuziki nkurikije amateka y'ibihugu bitandukanye tuzi nasanze no mu ntambara umuziki urakoreshwa umuziki rero ni ikintu gitera kuraje ku bantu bari gukora igikorwa cyiza ndetse na kibi rero sanga rero tubikoze rero muri ubwo buryo abantu bashobora kucyumva niba rero abantu bashobora kumva umuziki bagakora ibintu bibi ndavuga tereka tubikore noneho mu buryo bwiza noneho bizabaviremo nyine kuba bakwigarura hanyuma rero niho natangiye nkora indirimbo nabanje gukora indirimbo yitwa imirara hanyuma rero icya mbere kwari kugira ngo abantu bongere biyumve ko ari abanyamurenge kuko nkora iyo ndirimbo imirara inspiration yavuye kuri ku bana ba bakuru banjye babiri mukuru wanjye umwe aba ku Kibuye undi aba hano Kigali noneho uba hano Kigali yagiye gusura se waho none hageze yo mukuru wanjye aramubaza ati se mufaniki urumva abavandimwe bose baravukana none arambwira ati ngo uyu nguyu ngo ni muzara wanje urumva rero inspiration yawe yaturutse nyine ba grand frère yambwiye ayo makuru none tutanumva haje mu inspiration ndavuga ati buriya abana bacu nyine ntibazi icyo bapfana bituma rero ntangira nyine kuba ngo nkore iyo ndirimbo n'izindi zitandukanye naho haziyemo na ziriya ntambara zo muri Congo mpita ntangira kuvuga ngo wenda reka nkore n'indirimbo nyine z'ubutumwa aho nakoze indirimbo yitwa mama nzaza kuramutsa donc hanyuma rero icyabinteye rero ni kibintera uyu munsi kubikomeza nuko ntabwo nzabireka kugeza nyine muhira hagize amahoro kugeza imuhira hagize amahoro ko hari n'indirimbo nakoze yitwa ngo ibirori imurenge no kuvuga ngo ibirori murenge ntibirataha ntago biraba ariko ndabitegereje mbabarira gato umaze kuvuga muri in general ibintu byose ariko kandi baraza kugenda turageza twenda tukubaza akantu ko kandi yego
cyane cyane twifashishije uriya mushitsi wacu dufite wifuje kwigira kuri tele. Yes. Ndagira ngo tumuhe ijambo. Yego. Atangire. Okay. Murakoze. Yego. Sawa murakoze. Ndaje avuze ibintu numva bimpoze ku mutima. Ariko ntabwo ari ubwa mbere kuko n'igihe yasohoye iriya ndirimbo y'imirara n'indirimbo yakoze ku bantu benshi ku mutima. Rero mu by'ukuri nongeye kumva nishimye mutima wanje kugira ngo nongere duhure na rino tsinda, iri tsinda riri hano. Nari narabiteganyije mvuga ngo ntabwo nzava ino mu Rwanda ngo nsubireyo ntabanje guhura na rino tsinda bitewe n'ibikorwa bakora, noneho bituma binjya mu mutima biranyespira bituma mvuga yuko ngomba kuzaburana nabo. Rero ngeze hano nkaba mbashimiye cyane. Ibi bintu turimo ni ibintu byiza bishobora gufasha kandi bizafasha ubwoko bwacu bw'abanyamurenge nyuma yuko dutakaje igihugu cyabzura. Noneho ziriya ntambara ziradukurikirana zigakenera ngo zitunyage n'ahariya twari dusigaranye ari iwacu. Nicyo gituma tugomba guhaguruka twebwe twese, ari umutoya, ari umukuru, ari umusaza, kugira ngo tubashe kureba uburyo twakwigarurira hariya hantu. Rero maze kuza ngeze hano nahamagaye umuvandimwe mu by'ukuri ntabwo muzi nararigiye kuri YouTube ye, kuri channel ye, mbona nimero ndamuhamagara ndamubwira ati nitwa uyu n'uyu, hanyuma ndagushaka ko tuzabonana, ariko cyane cyane uzandebere abana cyangwa se inkumi baza bavuga biriya bintu by'imivugo. Arambwira ati nta kibazo, nzabareba. Mu by'ukuri nari mfite umwanya mutoya cyane hano muri Kigali, n'ubundi ejo nzasubirayo, ariko ndavuga ngo sinasubirayo ntabonanye na rino tsinda. Guhera kuri manager wabo ndaje mu by'ukuri mu bikorwa byiza akora kandi bifasha ubwoko, ndavuga ngo sinagenda ntabonanye na bano na zino nkumi hano, abakobwa beza b'imurenge. Mu by'ukuri nicyo cyatumye ngera hano kugira ngo tubashe kuganira nabo, mbabaze, mbashe kumenya ibyo bintu aho babikuye, dore kuko ari n'abatoya cyane, n'abana batoya, ariko kugira ngo bagire uwo mutima baza batanga ifaranga, baza bafata umwanya wabo, bafite amashuri yo kwiga, bafite izindi za gahunda, ariko bafata umwanya wo kugira ngo babashe gutekereza icyo kintu kidatekerezwa n'abantu bakuru. Nicyo gituma navuze ngo rekanze mbarebe, mbasupporting. Kubasupportinga ntabwo ari ukuva mu amafaranga, ariko ni ukubaha kuraje, kubabwira ngo nimukomereze aho ngaho bana bacu, twakagombye kwegerana nk'abantu b'imurenge kugira ngo tubashe gusapotinga mu bikorwa no kubwira umuntu gusa ngo urakoze. Burya ni ikintu cyiza cyane. Rero wenda ntivumbye mu magambo, nifuje kuko dushobora kuganira na bano basore turi hano bari kumwe natwe kugira ngo mu by'ukuri mbashe kubabaza noneho nanje hari ibibazo nshaka kubabaza. Yego. Umaze kubona umukingi wabivuzeho ukomeye bano bantu bafashe iri tsinda, wowe warasobanukiwe cyane, wanabivuze ko hari igihe abandi batakaza imbaraga mu bindi bintu bisa tubona ko bitaremereye, kandi twese nk'abanyamurenge ko turabona ikintu kiremereye kiri imbere yacu. Kandi umaze kubona umukingi uremereye iri tsinda ryandaje rifite n'akamaro dufitiye, nkagira ngo kubaze kawe uburyo ki wabibonye n'uburemere wabonye bifite, yabisobanuye neza kuko icyo arimo arakora ndaje ari ugushaka amahoro kandi siko azayageraho binyuze muri iyi muri ahantu yashoye imbaraga. Wowe bino bintu mubyakira gute nk'abantu batari hano, mubona gute, n'izihe imbaraga, niki kintu mwumva mufasha abantu kuko n'ubundi bashobora kuba bafite imbogamizi mu buryo bufatika? Bo, noneho twebwe uburyo tubyakira, reka mvuge muri in general aba diaspora, bino bintu tubyakira neza cyane kandi turabikunda, kandi aba diaspora baza babikurikirana cyane.
ariko noneho twebwe kubera kuko tuba turi busy no gukora cyane twe ntitubone wa mwanya wo kugira ngo tube twaje muri studio tube twakora iki tube twakora iki noneho twakagombye guhuza imbaraga tugahuza imbaraga z'abano bantu bafite tuvuge ko bafite umwanya bo anyway reka tubifate gutyo ko basa nkaho bafite umwanya noneho natwe dusa nk'abadafite umwanya ariko kandi twe dufite amafaranga dufite turakora tukabona amafaranga twakagombye guhuza imbaraga kugira ngo dusupportinge bano bantu mu byukuri biranejeje nko kuvuga ngo nkaha hantu mbo wenda ndaje ntabwo muzi cyane ariko kugira ngo abafite ahantu heza nkaha afite amakompyuta afite ibyuma afite umukameramen agomba kuriha ariko agatekereza igikorwa nk'akiriya cyo gufasha ubwoko bw'abanyamurenge ariko wenda ugasanga nta bushobozi bunini afite twakagombye kuza dufashanya twebwe dufite amafaranga dufashe babandi batayafite ariko bo bafite umwanya wo kugira ngo bazamure zino mpano bafite urakoze cyane yego ikino kintu uvuze kiratuma kubaza ikibazo cya kabiri yego kimeze gutya YouTube channel ya trending irimo irimo bikorwa byinshi bamwe banabyita inyungu zabo hari abari ibintu bakabyita inyungu zabo ariko kuri uyu munsi wa none wowe urasobanukiwe urabona ko uyu mukingi bano bantu bafite cyangwa se turimo turakora washobora gutandukanya mu by'ukuri ko atari izindi nyungu zigamijwe ku buryo bw'abantu bareba ariko wowe wasobanukiwe ni iki kintu mwadufasha kugira ngo abantu bose basobanukirwe nkawe Yes. Mbo abantu bafite ibitekerezo bitandukanye kandi wenda umutima wanje si wo wundi ariko niho navuze ngo byakabaye ngombwa ubwoko bwacu bw'abanyamurenge twaka usibye gukora subscribe no gusharinga cyangwa share usibye gukora ibi twakagombye kuza twumva n'ikintu nk'akino nk'imivugo yaba basore byo nyine ukaba wamutekereza ukavuga ngo reka musupporting ikintu byukuri nari ngiye gusubirayo ariko kubera umutima hariho nabandi bene wacu hano benshi ntabashije kugera mu mazu yawe ariko ndavuga ngo bano bana ngomba kubatumizaho baba bari bose kugira ngo baze mbankuraje nk'uyu nguyu yavuze ngo avuye inyamata Bugesera avuye mu Bugesera urumva ni kure ariko namubwiye ngo natumye kuri mugenzi we ndavuga ngo aho uri wose nimba ufite umwanya uze urebe tuganire rero nk'ico warumbajije ni ikintu twakagombye gukora twese ukaba washeringa ukaba wakora subscribe kuri iyo channel ndetse tugatanga n'amafaranga ibi ni ibikorwa by'amahoro ibi ni ibikorwa by'amahoro tugomba gukora kugira ngo bizabyare umusaruro udafite amahoro no gusenga birakunanira udafite amahoro ntiwaririmba ntiwasenga rero ibi ni ibikorwa twese tugomba guhurizaho tugakora murakoze yes reka duhere kuri Ange Nyagaje divine nibyo ni ntangira mbere nababwiye ngo kuri YouTube nababonaga ari nk'abantu bakuru ariko ikintu cyantangaje nasanze mu by'ukuri ari abana batoya ndatekereza ndavuga ngo impano z'aba bana cyangwa se mu myihanganire mbita abana kuko muri batoya umuntu utarageza imyaka 20 ni ukuri muri batoya ariko kugira ngo agire iyo inspiration atangire kuvugira ubwoko nasanze mugenzi wiwe hari indi yashize kuri cano hanze y'icyongereza ivuga neza cyane areka mpere kuri we mubaze atubwire ibyo bintu aho yabikuye ese nababyeyi bawe bagukangurira mbona siritu nk'abagabo b'abapastori iyo ngo bagiye kuryama baza bahamagara abana bagabo ati dusenge buri mwana akavuga igitabo ese namwe iyo mugiye kuryama cyangwa se papa wawe azabanza kukwigisha iyo yavuye ibyo bintu iyo inspiration uyikura mu bikorwa sawa urakoze inspiration kubikora akenshi bituma twarakuriye muri Congo ntabwo tuba tubizi ariko ni ababyeyi ababyeyi n'umuryango w'ubarizwamo ukagenda wumva amakuru nyine ukamenya aho ukomoka
kumbura kunze kuri njye yo inspiration cyane byavuye ku babyeyi n'abavandimwe kuri musaza wanjye njye sinari mbizi cyane ntabwo nakuriye ariko musaza wanjye we yarabikundaga agakunda kubaza mukuru ukisinguye ko ari muto ku buryo hari igihe nashutse bazaga mu rugo mbere bambaza nk'ibintu byinshi ngahita mubwira ngo reka njye guhamagara Kayitare kugira ngo ari ubisobanura nyine nkababwira ati niwe wabamenya niwe wamenya ibyo ngibyo ariko ngenda ndeba nyine ukuntu abikunda afite ishyaka ngenda mbimwigiraho nibwo rero nawe yaje gutangira akajya yandika gusa bisanzwe akandika amagambo y'ikinyamurenge nkaguma musobanuza ngo si ibi ngibi bisobanure kimwe nyine nkabona ari amagambo akomeye ngiye ntashobora gusobanukirwa agenda amusobanuza mumubaza ngiye nabisoma nkabona nabikuramo ikindi kintu nyine kubera gukunda nyine ko ushaka gutanga umusanzu kumva se wewe wamara iki kugira ngo amahoro asabe aho ukomoka nkareba ibyo ndavuga ati aya magambo umuntu ayatangiriyeho nkagenda nongeraho ibindi byavamo ikintu cy'ubutumwa buhamagariza amahoro iwacu ndavuga ati reka natangiye nyine mvuga ati reka ngerageze ndebe nanjye ko ari umusanzu natanga kuko hari imisanzu imwe ntashobora gutanga ntabwo nazamuka ruguru nta mafaranga afite ngo nafasha wenda abari guhura n'ibyo bibazo ariko buri muntu yatanga umusanzu uko ashoboye rero nahise ntekereza ngo reka ntangire angande ko nanjye hari umusanzu natanga wenda wo guhumuriza no guhamagariza amahoro ko ntangirira kuri ibyo ngibyo mva inspiration ahanini yavuye kuri musaza wanjye n'aba papa nyine ukuntu bagenda babatuganiriza urakoze reka tuje kuri mugenzi wiwe nawe n'intwari y'umurenge reka nawe abe nkatubwira iyo inspiration aho yavuye ya murakoze njyewe inspiration aho yavuye byo mpura nabitewe n'agahinda cyangwa se n'ishavu nari maranye igihe nakundaga gukurikirana amakuru ya ruguru mba ku mbuga nyinshi nkakurikirana amakuru ya ruguru cyane abanyazwi nka abishwe abamama bafashwe ku ngufu nkumva nyine ni ibintu bimbabaje nkurikije naho ndi mfite amahoro ndajya ndaryama ariko abacu twasize nubwo ntabazi sinahavukiye navukiye inaha nkabatekerezaho cyane rero ukuntu byaje mu kwezi kwa munani ku minsi 14 ariyo tujya twibukiraho abavandimwe b'abanyamurenge bakora ego narebye indirimbo ndeba history ko background yabo ko bari babayeho mu nkambi ndeba n'icyatumye bakorerwa biriya bintu numva ngo izi shavu ryinshi cyane muri iryo juru nibwo nahise nandika poeme ya mbere cyangwa se ikirondo cya mbere nakise ngo komera murenge mpumuriza abanyamurenge muri rusange abari ruguru twasizeho n'aba diaspora iryo joro rero navuga ko ariho natangiriye kwandika sinzi aho byavuye sinzi n'imbyo mpawe nari nsanzwe nyifite ariko muri iryo joro nibwo nahise nkora proje nubwo yari proje ikomeye ariko muri iryo joro nahise nkora proje ntawe nagishije inama ndibuka nayanditse nijoro deni bukeye mpamagara ndaje ndamubwira ko nza kuhakora kuko nari nsanzwe mukurikirana cyane abona ko ibintu bya ruguru ndavuga nta handi nzakorera ni muri ndaje cyane uko byaje yesi murakoze reka mbaze ndaje nawe ikibazo ndaje buri mu basore b'abanyamurenge bari hano wenda muri Kigali bafite studio ariko cyane cyane wewe umwihariko wawe wibanda iri iyi murenge wewe ndavuga ndakubaza nk'abasore bagenzi bawe muhura b'abaririmbyi babifata gute ubona biri mu ruhe rwego ese biracyari hasi cyangwa urabona abasore bungana urabona hari umurongo bafite ibitekerezo bafite hejuru y'iki kintu wewe urabyumva gute
Murakoze cyane. Icyo kibazo ntabwo ari ubwa mbere nkibajijwe. Hari n'abandi bigeze kukimbaza, ariko hariho ababyumva. Hariho abumva ko bagira icyo bakora kubw'imuhira, ariko kandi nanone hariho n'abatarabyumva. Babona nk'uko Nyamahoro yari amaze kubivuga, arya akaryama akaja mu kazi agataha ari amahoro, akumva nyine birahagije. Hanyuma akibagirwa wenda yuko hariya hari abantu bamerewe nabi bababaye, kuko hari n'imbuga ngenda mbona wenda abantu batanga wenda nk'umusanzu wo kugira ngo abantu dufashe abana banyazwe inka nyine batakibona amata, aho kukabona abantu barifashe, ukabona abantu barifashe, ukabona wenda nk'urubuga n'urugero ruriho nk'abantu wenda 200, ariko ukabona abantu 15 nibo bumva icyo kintu. Birababaje cyane cyane. Sinakera na nimugoroba hari abo twarimo tubivuganaho nyine, tuvuga atari kuki abantu batumva kino kintu ngo bagire icyo bakora. Hanyuma rero ntibibuke yuko wenda naho baherereye batuje nabo banyuze muri ibyo bintu, kandi kugira ngo babe barageze wenda kuri icyo kintu cy'amahoro n'umutekano n'iki, nuko hari icyo bakoze. Rero hari imuhira ntabwo hazaba amahoro ntacyo ukoze. Ubwo ndavuga nyine wowe uri kunyumva, kandi gukora nyine nk'uko Nyagaju Divine yabivuzeho, aravuga ati njyewe imbaraga zo kuba wenda nazamuka ruguru wenda uyu munsi sinozishobora, sinzifite. Ariko ni nk'aho yavuze ko wenda ejo ashobora kuzaba zifite ku buryo yanazamuka, hanyuma akajya kugira ikindi kintu yakora wenda kirenze wenda icyo ari gukora uyu munsi. Rero abantu barahari batarabyumva pe, kandi ndikubagaya bikomeye. Rero abantu bose ntabwo abantu bose bajya kuri tere ngo wenda bagaragaze wenda guharanira amahoro, hagomba kuba n'abari inyuma ari wo nyine wenda batwegwe dushobora kugira icyo dukora, tugatanga umusanzu w'amafaranga kuba yafite tukakora nyine nibyo bihangano. Rero hariho abantu benshi b'abanyempano bari hano mu Rwanda mu bihugu bitandukanye, bakagombye kugira icyo bakora kandi cyakumvikana, ariko basa n'abacecetse. Nibavuge hanyuma, kuko kutavuga ni bibi. Kandi rero nanone uvuze hari ijwi ryawe rishobora kugera wenda kure, kuko abantu nyine tuba dukurikirwa n'abantu batandukanye cyangwa se twumva n'abantu batandukanye, ijwi ryanjye rishobora wenda gutanga wenda impulsa y'amahoro, noneho iyo ushizeho wenda iryundi nawe agashiraho irindi rikongeraho indi pourcentage, iyo rero tubaye benshi urumva nyine tuba turi gusatira nyine insinzi y'amahoro. Rero abantu batari kubikora rwose ndabagaya, agomba shima. Kandi hari abo twagiye tubiganiraho ariko nkumva nyine rwose pe na nk'aho bitabareba, ariko kandi hariho abandi rwose wenda bataragira icyo bakora wenda kigaragarira abantu ariko babifite ku mutima. Ngira ngo nicyo mwarimu mbajije. Yego, murakoze. Reka njye kuri Divine namubajije ambwiraho iyo inspiration yayikuye, kandi mu by'ukuri ni byiza cyane, kandi Imana imuheze umugisha. Nifuje kongera kugira ngo abe nagiye numva havuga, ariko ndagira ngo murebe live noneho avuge ikironga. Nubwo avuga gace gato, si ngomba ngo uvuge byose, ariko reka duhere ahangaha, hanyuma turaza kure no kuri Yanje nawe. Iba nk'utubwira poeme yawe cyangwa kiriya kironda, ube nk'uvuga byibuze gace gatoya nkurebe live uhawe. Sawa. Ndasamutse ndatashe nk'umbuyi wacu ku ivuko, ndahamagara ingenge z'ingenzi zose, ndatoye ikigero iwacu havutse ingingo none imaze kuba umugogo, ndasaba gusenyera umugozi umwe kuko gutera igihugu umugongo bitera umugayo, ndavuga kunyaga imihogo n'ibigega tukicurwa ingimbi tukaba inganzwa tukabura ingaragu zikajana n'umugabane ngo tuzategereze ingemu z'abagira neza tuzaragwe n'ibiganza bizira izindi ngingo.
urakoze rwose. Harakantu tuza tuvuga ku murage, ku murage TV. So tuvuga ngo tugira n'inkindamukanye. Tuvuga ngo iwacu ni murenge. Nuko iyo mvuze ngo iwacu ni murenge, nabuza wikiriza ngo iwacu ni murenge. Noneho izo zavuga ngo iwacu ni murenge, nabuza zavuga ngo iwacu ni murenge. Niko kuvuga ngo muraho. Reka tuje kuri Ange. Ange nawe nabe nkatubwira. Wenda turaza guheza umuvandi mu ijambo nawe MC wacu ngaho mama. Muraho murenge nkundira bawe, ese uraho murenge. Murenge si nkubeshya, erega ibyinshi nawe urabizi. Abawe bari batuye batuje batunze, abadatunze bari batunzwe n'abatunzi. Igitutu kitarajya ku bagutuye kwitwa umunyamurenge kitaraba igitutsi. Murakoze, urakoze cyane. Ariko hari ikintu ngiye gukiza kintangaza. Iyo nk'abantu nk'aba, abana batoya, ntibigeze murenge, ntiyabonye inka, ntiyasuhuye, ntiyagize icyarire, ntiyashoye inka, ariko akumva arabikunze, akaba yatanga umusanzu. Ariko wewe wabibayemo, uri umuntu w'umugabo, uri umusore, wabibayemo, ukumva yuko ari nk'ibintu by'amateka gusa. Mu by'ukuri, ibi ni ibintu buri muntu wese w'umunyamurenge yakagombye kugira icyo akora kugira ngo tubashe gufasha iriya ruguru hoye gusenyuka ngo tuhibagirwe. Ni nayo mpamvu nababwiye ngo wenda iyo nje kugira nk'akamodoka kuzuye amafaranga kugira ngo byibuze izi mpano zikomere zijye no mu bandi, zigere mu bandi, numva byakabaye ibintu byiza. Mu by'ukuri bino bintu njyewe kubera ishyaka mfite ry'ubwoko bwacu bw'abanyamurenge, iyo mbonye twarasenye iwacu muri byura nkabona yuko birimo bidusatira na hariya naho, numva umutima wanjye ubabaye cyane. N'ubu ngubu mfite gahunda yo kuzajya umurenge, aho ndajya mu Minembwe. Ndabizi ni muri red zone, ni ahantu hakomeye cyane, ariko nzagerayo byanga byakunda. Nzajyayo kugira ngo mbashe kuwahagarara. Nzumva umutima wanjye uruhutse, nubwo nta mafaranga mfite kubashira ibiryo, ariko byibuze nzohagere mbabwire ngo pole. Icyo ni ikintu kizahumuriza umutima wanjye ndetse nabo kikabahumuriza. Murakoze cyane. Murakoze, ngira ngo twari ko tuguha umwanya ngo ubanze wibareze bya bibazo rufite ku mutima. Ahantu turi kubona nabonye ko wahaye Divine umwanya aravuze, urebye ko ntagutekinika kurimo cyangwa se ku guhimba bizaba byarabaye. Oya, nta tekiniki irimo. Wabiboneye, watangajwe n'uko wagaze ubona ari bakuru ariko wasanze ari batoya. Hari ikintu ngira ngo duse n'abaganiraho twese, kubera ko bano n'abahanzi bafite bagenda babikomora, ariko bafite ikindi kintu kiri mu mutima wabo. Mu by'ukuri iri tsinda ryandaje hari ikintu ryibukije abanyamurenge aho bari ku isi hose, uhereye kuba abantu birengagiza ko bavuka imurenge byari bisa nk'aho bimaze gutera kuja imbere cyane, birengagiza aho baturuka byari bimaze gufata igihe kirekire cyane, dusa nk'abantu bongeye kandi kwibuka abo turi bo, bongeye kumenya abo turi bo, bongeye kumenya abanyamurenge uwo ari we, kandi buri wese akiha agaciro akurikije n'icyo ari cyo. Ndagira ngo wumvishije amagambo Ndaje yivugiye, yavuze cyane acukumbura, avuga uburyo ki umuziki wiwe cyangwa se impano afite azi ko ari kizamarira ubwoko bwacu. Kandi aba nabo baramushyigikiye, bari kumwe barafatikanyije ko baragenda bazamura ikintu kitoroshye mu bwoko bwacu. Nk'uko ubabona cyangwa se nk'uko wabitegereje cyangwa se nk'uko ubona n'itsinda gutya rimeze, uravuze nawe twabonye ko ufite ishaka rikomeye cyane. Nta buryo wuhuza ibikorwa byawe n'ibyabo ngo turebe ko tuzamuka n'ubundi tuzamukane tujerwe. Bo ubajije icyo ni igitekerezo cyiza. Bo ibikorwa ngiye muri Amerika sinakubwira ngo hari ibikorwa mfite, usibye kwikorera ku giti cyanjye,
kandi wenda nibindi bikorwa birashobora kuzaba mu minsi iri imbere ntacyo nta kidashoboka ibyo byo turabyitega tugomba kubikora gushakisha abanyimpano byo ufasha kandi wenda umuntu yabikora wenda kandi abanyimpano bazabashakishwa turashobora no kubabona kandi hari abenshi baba bafite impano ariko wenda nubwo bushobozi ntibabugire ariko dubonye abantu bafite impano ari benshi wenda abantu bakishira hamwe bakaba babafasha kuko nahoze nganira na ndaje mubaza ati se indirimbo imwe uyisohorera ngaye numvise ari amafaranga make ya idolari 150 sinzi nimba ari kimwe n'ibironda ariko mu by'ukuri nubwo bizaba idolari 200 ari ukugira ngo tuzamure impano ibyo ntabwo ari amafaranga menshi cyane no gusohora video zikagenda kandi ikindi cyiza mu by'ukuri numvise Ange hariya kubikora mu ndimi nyine zitandukanye wendiri iwacu nyine tuvuga igiswahili cyane muri Congo hakabije igiswahili nicyo cyongereza indimi tukazivanga bino bintu byafashe